Yes, ndagusuhuje wowe ukurikiye ibiganiro bya Future Line TV. Njye nitwa Mwizerwa Olivier. Komeza kubana natwe, ntucikwe n'ibiganiro byacu. Kora subscribe, comment, like ndetse na share. Umwana mbara ko sindi kubyibuha. Eh? Simbyibuka. Kwicara k'umwami ntabwo ubizi? Nabyibagiwe. None si buriya intebe y'umwami yo bayita ngo iki? Nimba ari indorozo, nimba ari indorezo. Indorezo? Eh. Kwicara k'umwami? Eh, indorezo. None si aho ndi kubona utari umuntu, uri umuntu nyine uzi ibintu bisa naho cyane bikunda gukoreshwa mu byaro. Buriya ahantu bacukura ibumba bahita ngo iki? Kuri ibyo bari mu ntura mu kinombe. Ibumba. Ibumba. Ibumba bakoramo inkono n'utundi tuntu n'imitako itandukanye. Mu kinombe. Mu kinombe ubihagazeho? Mu kinombe. Naho si buriya inkogoto yo ni ibiki? Ngogoto. Murakoze cyane. Sawa. Intebe y'umwami bayitaga ngo iki mu Kinyarwanda cya kera? Kera kera, mu Kinyarwanda cya kera. Mubonye ntabyo uzi nibyo, naho ndutize se ngakigusubiza. Intebe y'umwami kera bayitaga ngo iki? Nabyibuka ubu ngubu, narabyibuka, ntabwo nabyibuka. Ntabwo wabyibuka. Bayitaga inteko. Uri kumva uriya mwana ko yabisubije. Barabyize iyi ngoma nyine niyo nziza kuko bano basiga. None se ahantu bacukura ibumba bahita ngo iki? Mu nganzo. Ikinyarwanda cyacu ni Inkogoto yo yitwa ngo? Inkogoto ni ya yindi yo kubumbisha n'ingoma yo guteka mbega. Ingogoto, ngumbu, ingogoto ni icyatsi kigufi bafubikaga ku rugara rw'ingo bakacyita ingogoto. N'igihaza n'ingogoto. Nacyo bakitaga ingogo. Ubwo ni ukuvuga ngo iforoma iriya twite iforoma niyo bitaga inkogoto se mu kihe? Ifuruma ni ifuruma yo kubumba amatafari. None se kiriya kintu uri kuvuga? Nyine. Ngerageze kuyigura. Cyakuze bakura bakabanga. Nyine njye nakubajije inkogoto ifite aho ihuriye n'ibumba. Ingogoto ifite aho ihuriye n'ibumba. Ingogoto baba bashyizeho urugara, noneho bakaza bari gusunika. Bari kubeshya. Yego, murakoze cyane. Niba ni igicumbi, niba ni iki? Igi? Igicumbi. Hey. Okay, intebe y'umwami niyo bitaga inteko. Wari ubizi se? Oya. None se buriya hantu bacukura ibumba bakoreshamo inkono, za nkono za kera zo batekeragamo, udutako tugiye dutandukanye, iriya aho hantu bacukura bahita ngo iki, niba ubizi? Si ikinombe si nk'ibisanzwe? N'ikinombe? Oya. Ntabwo ari ikinombe. Gerageza wibuke neza nk'umuntu ubizi cyangwa se wafasheho amasomo. Inganzo wenda nibura da. Inganzo ngo? Inganzo y'ibumba, ibumba aho bakura ibumba ibisanzwe saba ari ngo mu nganzo nibura ahari. Ubwo reka. Inkogoto ni baba bari kubumba igihe babaga bari gukubita ibumba ahari bari Aho ngaho se? Oya, njye natekerezaga ko inkogoto ari icyage baba bari kurikata. Bari kuri kata. Bari gukata ibumba. Hey, okay. None se buriya. Iyo bavuze, reka kwanza ngiye nkwibariza akantu gato ugasubiremo, sibyo? Nushaka gushaka ushaka ugushaka, kuko ushaka gushaka adashaka gushaka ugushaka. Wagasubiramo? Nushaka gushaka. Nushaka gushaka ushaka ugushaka, kuko ushaka gushaka adashaka gushaka. Wapi? Nushaka ugushaka shaka nushaka gushaka ushaka ugushaka, kuko ushaka adashaka ugushaka. Nushaka gushaka ushaka ugushaka, kuko ushaka gushaka adashaka gushaka. Nushaka ugushaka ushaka, nushaka gushaka ushaka uwo ushaka, kuko ushaka ushaka adashaka gushaka. Okay, urabona muri iyi minsi turi mu gihe, sibyo, cyo kwamamaza umukandida. Wowe umukandida wawe ni uwuhe? Paul Kagame. Paul Kagame. Kuki ariwe wahisemo? Nuko yambaye amahoro n'umutekano. Nibyo? Nibyo. Uwo kwa iriya tariki uyiteguye ute? Niteguye kumutora. Ni ukumutora, inkoko niyo ngoma. Sawa, urakoze. Yego.